mwaka wa mwese banyarwanda banyarwanda kazi aho mu Rwanda rwa hari rwa Gasabo aho mu Rwanda rwo ku isi hose ndongeye kubasuhuza bifuriza ikaze kuri Revolution Think Tank kayo kanyarwanda One People One Revolution mboheje urukundo nkuko bisanzwe mboheje ubushyuhe kubakonje ku mutima cyangwa no ku mubiri aho muri hose hirya no hino murakaba murakaza neza ya uyu munsi nongeye kugaruka nkuko mubibona muri titre hariya kubaganiriza ku kibazo cyerekeranye no ku n'imibanire y'Abahutu n'Abatutsi mu Rwanda ukuntu yagerwaho imibanire myiza Abahutu n'Abatutsi bakubaka umuryango nyarwanda Etat Nation ibi mbivanye igitumye nkora kino kiganiro ni ukubera ikindi kiganiro cyakozwe mu minsi ishize ahubwo ndetse ni bibiri byakozwe n'umunyamakuru witwa Mulindahabi Jean Claude kuri televiziyo yitwa RCP Info aho yahurije hamwe abanyapolitike kugira ngo baganire ku ngo kureba uburyo hashyirwaho regime hashyirwaho ubutegetsi buboneye ku buryo abahutu n'abatutsi cyane cyane nibo icyo kibazo mbese n'abava mu turere dutandukanye babasha kubana neza urabyumva icyo kiganiro ndabihe kintumiyemo ariko kubera ibibazo bya agenda ntabwo nabashe kukijyamo ntabwo nabashe kukijyamo ariko maze kureba ibyavugiwemo nahise numva kandi nubwo ntashe kujya muri cya kiganiro nareba ukuntu nanjye nakongeraho umuganda wanjye nkagira icyo mbivugaho kiriya kiganiro nk'uko mwakibonye cyahuje donc uriya munyamakuru Mulindahabi Jean Claude cyarimo n'uwitwa Eugène Ndahayo umunyamakuru Mulindahabi Jean Claude nyamuramuzi ni umunyamakuru kamemo ufite uburyo yemewe hano hanze mu itangazamakuru kuko akora muri cya kinyamakuru gikomeye cyane cyitwa Urumuri cya Société Civile Nyarwanda yo hanze akaba ari umunyamakuru ubona ko akorana kinyamwuga kwa nkurikije ibindi biganiro byose yagiye akora kuva yatangira muri uriya mwuga akaba rero yaratumiye witwa Eugène Ndahayo w'umunyapolitiki ukomeye uri mu ishyaka ryitwa Ishakwe wahoze ari vice perezida waryo cyangwa umwe mu bayobozi baryo bakomeye akaba yaranabaye no mu yandi mashyaka naho afite imyanya ikomeye nko muri FDI inkingi ndetse akaba yarabaye n'umuntu w'umuyobozi mu Rwanda cyane cyane kuri leta ya Twagiramungu na Kagame voilà noneho hari witwa Jean Paul Turayishimye nawe ufite ishyaka nibagiye uko ryitwa akaba yaranahoze akomeye mu ishyaka rya RMC naryo rizwi rikomeye hano w'umututsi uriya navuze mbere uje ndahayo n'umuhutu
igitaramo uyu ni umututsi Jean Paul Turashimye wavuye muri Congo wahoze ari umusirikare mu Nkotanyi ari ofisiye ari noneho hari utwa Nahimana Thomas uyu nyine bavuga ko ategeka guverinoma yo mu buhungiro yashyizeho akaba nawe ari umuntu uzwi muri politike nawe kwa ya opposition mbese uzwi hari ishyaka arimo yashinze ubungubu ntabwo ari ukiyobora ariko ryitwa ishyaka ryitwa ishema uwo Nahimana Thomas hari uwitwa Munyandinda wahoze ari umusirikare mu barindaga Paul Kagame w'Inkotanyi wavuye muri Uganda akaba ubungubu nawe aba hanze akaba ari n'umuntu ndetse ukunda kwiexprima muri politike ku mashene menshi mu mbuga nyinshi ndetse ubu afite na shene bwite yiexprima aho nibagiye uko yitwa urumva rero cyari ikiganiro kirorove ntabwo ari ikiganiro cyarimo abantu babonetse bose bakaba rero ubona ko ari abantu bashoboraga koko kuganira ku buryo bufite ireme kuri iki kibazo cyo kumenya ubutegetsi bwajyaho uburyo abahutu n'abatutsi basaranganye ubutegetsi kaba icyari kigamijwe rero nk'uko mubyumva ni ukugira ngo nyine abahutu n'abatutsi basangire ubutegetsi noneho icyo barwaniraga kibe kivuyeho ntihazongere kuba za jenoside ntihazongere kuba za violence collective zigeze hariya zapunguza n'ibindi nk'ibyo ngibyo voilà kandi koko iriya ntambara yabaye gatuma tugera kuri za jenoside nyirabayazana nyine bazamije jenoside ntazapunguza umuntu yavuga ko ari intambara y'ubwoko kuko abayitangije aribo Inkotanyi bateye nk'abatutsi ubwo bwose nyine kubera les besoins stratégiques nyine bashyizeho abahutu b'udukingizo abandi nk'abangaye bo kujya imbere ariko abanyarwanda bose bari bazi nyine ko ari ibyo byari ibyo kwereka abanyamahanga nkuko Inkotanyi zateye nk'abatutsi kandi zimobiliza nk'abatutsi nibyo ni nayo mpamvu byazoroheye nyine kumobiliza abatutsi bo ku isi hirya no hino no mu Rwanda aha ndavuga kumobiliza les élites tutsi kuko igihe cyose turimo tuvuga yuko abahutu n'abatutsi barwanira barwana bavuga hano bavuga ko barwanira ubutegetsi ntabwo tugomba kumenya abarwana n'abandi bari abarwana nusunize les élites tutsi barwana na les élites hutu niko biba byitwa kuko abaturage bonyine ni abaturage baba bibereye hirya mu mirima yabo ntabwo baba bari muri yo ntunduro yo kurwanira ubutegetsi urabyumva byitwa ko ari abahutu b'indatwa barwanira ubutegetsi n'abatutsi b'indatwa byongere byumvikane neza indatwa rero z'abatutsi zateje intambara byesuri iyo barwana abo ngabo b'indatwa ab'indatwa b'abahutu barwana bavuga ko mu izina ry'abahutu bose
indatwa z'abatutsi zikavuga ko zirwana mu izina ry'abatutsi bose. Aba rero abatutsi bateye baturutse za Uganda, baturutse Uganda ariko ari ingabo z'abatutsi zavuye mu bihugu hirya no hino batera abatutsi mu gihugu cya Uganda. Bateye nk'abatutsi bamobiliza bavuga ko ari abatutsi bagiye kurwana n'abahutu mu Rwanda, nuko bamobilije. Rero bavuga ko barwana ubutegetsi, ndetse n'aba bantu bari muri iki kiganiro bakavuga bati ubutegetsi butsanganijwe neza hagati y'abahutu n'abatutsi n'abakiga n'abanyandugana etc. Abakiga n'abanyandugana turi tubyihoreye, kuko ntabwo ari byateje intambara. Ibyateje intambara ni iby'abahutu n'abatutsi. Ati byaduha amahoro. Hari ikintu ngira ngo mvuge cyerekeye kureba niba kugabana ubutegetsi hagati y'abahutu n'abatutsi bishoboka. Ubwo birasaba ko tubanza tukemera ko ari ubutegetsi baba barwanira, sibyo? Tuvuge ko ari ubutegetsi baba barwanira, nyuma ndaza kubereka ko atari ubutegetsi barwanira, ariko dufate ko ari ubutegetsi barwanira. Ese bashobora kubugabana? Mvuga ko bitashoboka kubera impamvu imwe. Impamvu ni uko ikibazo cy'ubwoko mu Rwanda kimeze nk'ibindi bibazo byose by'u Rwanda, burya gifite umwihariko. Umwihariko wacyo ushingiye ku muco wa Kinyarwanda urangwa n'ikinyoma. Ubu muri iyi minsi hari igitabo cyasohotse cy'umudamu witwa Michaela Wrong, umwongereza kazi kigezweho kiravugwa cyane, avuga nyine ubwicanyi bw'inkotanyi ibyo zakoze tusa. Ariko muri icyo gitabo ikintu cya mbere atangira avuga, aravuga yisegura akavuga ati umuco wa Kinyarwanda urangwa n'ikinyoma. Ati mu Abanyarwanda ibintu byose baba barimo biba ari ukubeshya, niko avuga. Kandi n'umuntu wasesenguye sosiyete nyarwanda cyane, ndetse njye navuga ko ibi ngibi bavuga mbese aba mvugira ibintu kimwe n'uko nawe nkeka ko aba kuvugira ibintu kwa urabyumva. Kubera ko umuco wa Kinyarwanda ukubeshya ikinyoma kiri au centre y'umuco wa Kinyarwanda, n'ibi ngibi by'amoko ikinyoma cyakinjemo cyane, ku buryo bigoye kugira ngo abahutu n'abatutsi bagabane ubutegetsi. Bashobora kubugabana byitwa gutyo bakabigira gutyo, ariko ntabwo byatanga wa mutuzo dushaka ko yabirimo ikinyoma. Ikinyoma rero ni ikihe? Harimo fenomene ebyiri z'ikinyoma hano. Fenomene ya mbere ni biriya byo guhinduza ubwoko bitagaragara ahandi muri Afurika, ahaba amoko kwa moko aba hose kwa na kuno ku isi hose, kandi amoko agabana ubutegetsi ajya anarwanira ubutegetsi, n'est-ce pas? Iwacu guhera muri za cyane cyane guhera muri 1959 muri imyaka 1960 yashize habaye fenomeni ikomeye yo guhinduza ubwoko cyane cyane yatushije abatutsi. Abatutsi bahinduje ubwoko cyane ku bwinshi baba abahutu bakaba abahutu, urabyumva? Noneho bahinduza ubwoko bakaba abahutu, kandi ubu urumva ni igipapuro gusa kwa ni uguhinduka cyangwa ibuku, ibyo bitaga ibuku kera.
noneho bigasa nk'aho babaye abahutu koko nyakuri imuduka kubera ikinyoma urabyumva bikemerwa gutyo noneho iyi fenomene ni iyi ngiyi byo kwivanga cyane kubera ko mu rwanda nk'uko tubizi nyine abahutu n'abatutsi batuye baraturanye hirya no hino ntabwo bamwe bafite akarere kabo n'abandi bafite umuco umwe uriya wa gitutsi bempoje nyine n'abahutu bakawufata n'abatwa umuco umwe nyine uyu witwa umuco wa kinyarwanda ku buryo rero baravangavanze cyane hari imela cyane cyane muri abo mvuga baba bahanganye les élites baravanze cyane noneho bavanga ariko bakaza cya kintu cy'ikinyoma cyo kuvuga ngo iyo so ari umuhutu niyo nyoko ya mututsikazi ngo ntacyo bivuze ngo uri umuhutu so ari umututsi niyo nyoko ya mututsikazi ngo ntacyo ngo uri umututsi ibyo bigafatwa gutyo kandi bazi ko atari byo bazi neza yuko kuba iso ari umuhutu gusa bitavuga ko necessaire umuhutu w'umuhutu ngo kuko iso ari umuhutu yuko ibyo atari ko ikiremwamuntu gifunksiona kuko identite y'umuntu yubakwa n'umuryango we wose ise na nyina umuryango wa nyina ufite uburyo w'influence identite y'uwo mwana umuryango wa se ufite uburyo w'influence ndetse muri culture rwandaise aho abanyina aribo baba bari kumwe n'abana kurusha cyane ba se batakunze kuboneka ubundi nyine abana bakunda kuba influence cyane na nyina n'umuryango wa nyina tusa ariko hari ikinyoma cyo kuvuga ngo bakagira gutyo bagakora nk'aho ibyo nta kintu bivuze kugeza n'aho ushobora kubona par exemple nk'ubu nkanjye njyewe mama yari umututsikazi data ari umuhutu nyuma tuvuye nk'umugore nawe ngo yari umututsikazi tukabyarana umwana aho uruva uwo mwana ukuntu muri iyo mela iyo mixing ye ukubona ko ijyana ku bututsi cyane nka 85% ku ijana ariko uwo bazamwita umuhutu bakore nk'aho bisa ari umuhutu babose n'ababyemeye ku buryo tuvuge nk'ibi tuvuga nyine ngo abahutu barwana n'abatutsi agiye nko mu ngabo bashobora nko mu gushinga ku mushinga kuyobora ingabo z'abahutu zigiye kwica abatutsi kwa urebye ngo kurwana n'abatutsi ibintu nk'ibyo kwa ikinyoma iki kinyoma gitraversa problematika ya identite etnike ntigishobora gutuma haba kugabana ubutegetsi bishingiye ku bwoko bw'abahutu n'abatutsi bikozwe byakorwa nyine muri icyo kinyoma ariko umva ntabwo byatanga ya harmoni kuko aba ari ikibazo iyo bigeze mu mahina bitanga ibyo muzi namwe badoko rero ntabwo bishoboka ariko iyo yari hipoteze yuko baba barwanya ubutegetsi nyamara kandi dukurikije ibyo tubona ntabwo abahutu n'abatutsi barwanira ubutegetsi iyo abantu za kominote za cyangwa za tribu y'amoko barwanira ubutegetsi nta n'umwe byabaye ku isi yuko bigenda kuriya barwanira ubutegetsi ngo habe za violence collective zigeze hariya ubwicanyi ndengakamere bugeze hariya bwibasira abantu benshi cyane baba batagize aho bahuye n'ubutegetsi d'accord mu bahutu no mu batutsi habe genocide nta n'umwe tuzi mu mateka yigeze aba genocide
amoko arwanira ubutegetsi. Genocide igeze kuri ya levu. Kubera iki bitajya bibaho? Kubera ko ubutegetsi n'ubuzima ntabwo biba doko mu gifaransa bavuga ngo le choix est clair. Ubutegetsi bufite agaciro cyane n'ubuzima bufite agaciro cyane, ariko ubuzima bufite agaciro cyane karengeje ak'ubutegetsi. Iyo abantu barwanira ubutegetsi, yaba ari umuntu urwanira ubutegetsi, yaba ari groupe irwanira ubutegetsi, yaba ari ubwoko burwanira ubutegetsi, iyo objectif yo kurwanira ubutegetsi iba ari objectif intermédiaire. Donc igihe intermédiaire ntabwo ari yo ibigamijwe in fine, ntabwo ari iba ari objectif ultime. Objectif ultime ubutegetsi uburwana kuyo n'ububona bugufashe kubaho neza kurusha uko wabaho, kuko wabagaho, kuko icyo gihe buguha gukontrola, kora kontrole y'umutungo w'igihugu, kontrole ya power, kontrole y'abantu, etc. Noneho ukabaho neza, ukanirealiza mu byo ushaka. Nta muntu wabuze ubwenge n'umwe ushobora gukora strategi yo kugera kuri objectif intermédiaire arimo yica l'objectif ultime. Doko ugashaka ubutegetsi ariko ukora ibintu bituma mbere yo kugeraho uzaba wapfuye, cyangwa igice cyawe kinini kizaba cyapfuye. Ntabwo bijya bibaho. Aha ndavuga turi muri strategie communautaire, kuko hano turi kuvuga ngo abahutu barwana n'abatutsi barwanira ubutegetsi. Ntabwo communauté y'abatutsi, kandi twabonye ko yabaye mobilisé yose, hano ndaza kubigarukaho. Donc inkotanyi zamobilije abatutsi rero ako kanya bihita byikora. Ziragiye abo hanze zangije zimobiliza nabo mu gihugu, ngo kuva les élites, kuko ibyo abantu bajya byibagirwa, les élites bo mu gihugu mu Rwanda, ibyo twabihagazeho twaduhari, bari mobilije cyane bashyigikiye Inkotanyi, cyane cyane zitangiye kugera ahantu zigeze nko ku Murindi, mbese babona ko zishobora gutsinda. Bo baba abo hanze baba mu gihugu bose bamobiliza baba bashyigikiye iriya ntambara, bazi neza yuko izateza masakre ku batutsi bo mu gihugu. Abo hanze bo baranabivuze mu ijwi rya Tito Rutaremara, banavuga mu ijwi rya Tito Rutaremara, kuko icyo gihe nta muntu n'umwe yigeze amwamagara. Igihe yavugaga yuko nta buryo umureta atamenya amagi, iyo abantu baba intelektuwele b'abatutsi baba batari dakoro nawe, tuba twarababonye bavuga bati ibyo uvuze se grave, bakabyamagana, babihozagara, barwiyamirira, bamurigande, Patrick Mazimpaka n'abandi bose babaga hanze, na ba Rujugiro n'abandi bose, nta n'umwe twabonye. Nuko bavugaga bati ibyo avuga natwe turi dakora. No mu gihugu nta n'umwe wabyamaganye, kandi hari abintelektuweli benshi cyane bari ba Mugesera Antoine, Bansengimana, abangaba bose twe tubona, n'abandi benshi cyane muzi b'abatutsi babaga mu Rwanda,
abenshi barapfuye ariko hari n'abatarapfuye. Ntabwo tujye tubona hari inyandiko bavuga bati c'est grave, ntabwo tujye tubona imvugo runaka babyamagana. D'ailleurs, il y a des cas, donc, au Grunva, on a un zèvre, on go, on go, on va, on go, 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 on ndetse ndibuka icyo gihe nabaga mu Rwanda kandi nari muri politike, nari conseiller ministre y'imari, ndambaye mu mashyaka muri PSD kandi muri biro politike ya parti, nari muri za droit de l'homme, ndi n'umunyamakuru muri journal imbaga, nahuraga n'abantu benshi cyane bari n'abatutsi benshi, hari abo twabonaga mu ishyaka, abo twakoranaga muri journalisme, abo twakoraga muri za droit de l'homme, etc. Twaganaga cyane na muri ministeri tusaba twaganaga. Igihe cyose nakunze kugaruka kuko nanjye nari mfite ubwoba ko nanjye mvuka mu Batutsi, mama niho avuka, data akavuka mu Batutsi ariko nyine Abatutsi, urumva le sort ibyabaga bishobora kubabaho byarandebaga cyane ko nanjye byashobora kumbaho. Igihe cyose nababonaga bashyukiye bavuga ko bashyikiye Inkotanyi basigaye babyerekana ku mugaragaro nta kibazo. Igihe cyose uwo twaganiraga naramubaza nti ko ubona ko Inkotanyi nizigera ishyurungi batazica Abatutsi bose bari muri uyu mujyi, abenshi bajya basubiza ngo ntacyo ko ntacyo ngo tuzirwanaho ngo kandi tutirwanaho ntacyo tuzapfa. Urumva ko ibyo bintu byo gushyira ubuzima ubutegetsi mbere y'ubuzima bidashoboka, bivuga ko mfite ntabwo bariya bantu ari ubutegetsi babaga barwanira, ariko ibyamfashe umwanya kugira ngo mbyumve kuko icyo gihe nabonaga ari nk'abasazi ntabwo ari ubutegetsi babaga barwanira. Barwana ikintu kirenze ubutegetsi. Nacyo turebe hano. Burya muzi ko n'ahandi hantu muri Afurika burya hakunda kuba ibintu by'amatambara abantu barwanya ubutegetsi, kandi akenshi biba ari bishingiye ku moko. Ibyo duheruka ni iby'ejo bundi byo kwa muri Chad Adel biracyakomeza, abantu bo mu bwoko runaka barwana na bariya bo kwa Idriss Deby twabazaga bategeka Chad kuko nabo bafurabye abandi baga mu bundi bwoko, etc. Bikunze kubaho hose burya ibijya muri Angola muri za Sudan hose biba bishingiye ku moko, ntabwo donc mu Rwanda ariho barwana ubutegetsi bishingiye ku moko. Ariko hari ahandi kubera ko justement ari ubutegetsi baba barwanira, ntabwo naho kandi naho habaza amasaka ye nabo iyo bageze nko muri village, tuvuga abo barobeli baba bari mu bwoko runaka, iyo bageze muri village babandi bari ku butegetsi bavukamo harimo ubwoko bavukamo nabo bakora keke masakre kwa ibi birazwi. Ariko ntabwo bijya bigera kuri jenoside. Kubera iki? Kuko aba ngaba bo baba barwanira ubutegetsi. Ntabwo ba jenoside tusa bica abantu bamwe na bamwe bakora ku buryo bica abo groupe y'aba bica abantu bamwe na bamwe bari bari ku butegetsi babona iyo bamaze gutsinda ingabo nyine tusa bica n'ingabo zose ntibazica, bicamo n'abashobora kubarwanya bagifite akanyaro cyangwa n'abasivile ariko babona bashobora kuresista bashobora kuzabarwanya bakabica, noneho bijya ku ikaruma babona bametriza bagategeka.
bagategeka iwacu rose kubyagenze ubwo nemvuze nyine ku batutsi kubona ko bari bari ready ya bari hanze bari mu gihugu bari ready gukora en sacrifice ikomeye irimo no gupfusha abantu benshi cyane muri community yabo benshi cyane bari bazaza mu masaka ariko bakagira ku cyo bashakaga unarebye rero n'uburyo bitwaye noneho ku bahutu nkotanye ndavuga zirwaga kuko zatangiye iwacu ibyumba ndabizi ni ibintu byadutangaza njye nari umunyamakuru twajyagayo igihe twajyaga muri reportage bakatureka baduhaye za pasi n'iki nkotanye zabyemeye tukajyaho tukanabeteruja no ku muntu nigeze kujyaho mu rwego rw'ishyaka ikintu twabonye inkotanyi zakoraga ibintu bitandukanye n'izindi zizagerera bakora hirya no hino ku isi zo twagiye tumenya aho babaga barwanira ubutegetsi nibyo mvuga aho babaga barwanira ubutegetsi izindi zagerera baraza bakarwana n'ingabo bazitsinsura zahunga bakajya aho ngaho bakontrola wenda bakicamo nk'abategetsi bamwe na bamwe bari babogamiye ku ngoma ko bari bashyikiye ziriya ngabo cyangwa abagamba abafashaga ziriya ngabo b'abasivili bake babona bagastabiliza noneho ubundi bakabwira abaturage umushinga wabo bakahategeka aho hantu bafashe bagashyira administration bakahategeka bagakora bagasobanurira abaturage aho batandukaniye n'abariya abandi bashaka gusimbura etc niko zagerera ku isoko zagiye zigenda izirwanya ubutegetsi hari inkotanyi siko zakoraga zatangiye zifite strategi yo kuza aho bageze bakamasakira abaturage ababahutu cyane cyane noneho ndetse muri izo masakre bagakoresha n'ubugome bukabije babishaka bakabwafisha bakabwerekana nka birya byo gufomoza abagore byo mbese ibintu grave bigamije gutera ubwo kugira ngo abaturage babone ko batica gusa ndetse banica nabi bahunge ku bwinshi doko noneho abaturage bagahunga ndetse n'ibintu byabo bakabisenya amazu bakayasambura amabati inzugi tusaba bakabijyana muri Uganda etc iyo strategi bagenda bapuza kugeza ubwo tugiriye miliyoni y'abaturage mu Nyacyonga bo iyo ataba ya turikwaze nta kigaragaza ko batari gukomeza kuriya bari gukomeza kuriya bakagera Kigali bari kuyibabeshyize ku ruhande bagakomeza baca ku ruhande bafuta za rejo n'ubundi bapusa abaturage bagahungira vere Kigali tusa noneho bakaza bagafurapa Kigali abantu bose nabo abandi bahungiye abo mu nkengero zose bakagenda bapusa babajyana muri za Congo bamwe evidemment bagera ku Kivu bamwe bakavamo abandi mbese hagati aho urumva lokaho bagapfa abadapfa bagakomeza bakagwa mu Kivu abandi bavuze bagakomeza mbese ngo kurya n'ubundi bapushe mu mashyamba ya Congo barutusa niko byari kugenda noneho bagera Kongo bakabikora kurya babikoze nkuko Kagame yavuze bakajyayo bakica abo bagomba kwica nkuko yabivuze bakazana abo bashaka kuzana noneho bagakora operation reset bivuga mu cyongereza bivuga reinitialiser
donc on va go bazanya bo bashaka no kashyariya mwonye ni byo bakoze ko nubwo habaye operation turquoise ariko kibeho nyuma voilà iki Inkotanyi zakoze zimaze no gufata ubutegetsi zakoze ibyo zizana zica muri Congo zizana abo zishaka zizana abo zishaka abo bagezeyo nabo zirabatriya n'abari baragumye mu gihugu batahunze bajya muri operation turquoise zicamo abo zishaka benshi bashoboka na ikibeho muri zone za Butare tusa noneho abandi zikora gacaca zibafunga ku bwinshi kandi zizi neza ko abo zafunze zaba zizi neza ko ari ukubeshya ndetse nizo nibo ubwabo bashyiragaho za groupe za delation ibya byo kubwira abatutsi baba rescapés ngo bakabigisha uburyo bazabeshyera abantu tusa urumva ko babaga bashaka gufunga abantu benshi bafunze bavuga ko hafunzwe abantu bageze kuri miliyoni ebyiri muri gacaca urumva abo bose babaga bafungwa muri gacaca ntabwo ari abantu babaga ari abategetsi cyangwa ari iki cyangwa bicwaga benshi ku bwinshi ntabwo ari abategetsi ntabwo ari abasirikare tuza Rousseff rero yabaye Inkotanyi zakoze ntabwo zayikoze ku bantu gusa toko Rousseff ni ukuvuga ngo uravida abantu nurangiza uzana abo ushaka hanyuma ubakanira urubakwiye ni ukuvuga abo uca ubice abo ufunga ubafunge abo ureka bagakora ubareke bakore etc ariko ari wowe udesida nyine urubakwiye bakoze rero na riseti y'ibintu byose doko gutangira igihugu bundi bushya kubera iki kuko ntabwo barwaniraga ubutegetsi barwaniraga igihugu urabyumva ko kurwanira igihugu no kurwanira ubutegetsi ni ibintu bibiri bitandukanye bishobora kugeraho bihurira ariko biratandukanye yesu urwana igihugu ukagifata nyine uranagitegeka kwa ariko ari abasi no kurwanira igihugu niyo mpamvu byagenze kuriya ko ahantu hose hagiye za masakara ya grande chaîne siswe jenoside n'ibitaraziswe ntabwo babaga barwana ubutegetsi barwanira igihugu iyo bigeze iyo impamvu rero bitandukanye ni iki nuko kurwanira igihugu bifata indi dimension bifata dimension ya kurwana au finish no kurwana ni ugupfa no gukira gupfa no gukira ubwo ndavuga ndi muri analyse communautaire ni ukuvuga ngo turabona igihugu niba tutakibonye ntidushaka dupfe twese n'abandi rero barimo barwana ngo batagitakaza nabo ni ukuvuga ngo ni ugupfa no nidutakaza igihugu ni nko gupfa donc abantu bakajya muri iyo dialecte muri iyo ntuza muri iyo configuration noneho bakihangaja dans des massacres à grande échelle zirenze kuko baba barwana nyine ngo hagati y'abahutu n'abatutsi icyo gihe ntago ari abahutu b'abasirikare bica abatutsi b'abasirikare cyangwa vice versa biba ari ukurwana n'abantu bose bo muri ubwo bwoko nabandi bakarwana n'abantu bose bo muri ubwo bwoko kuko barwanira igihugu urabyumva
ibiraro byo kurwana igihugu ni ibintu bidasanzwe kubona abantu barwana igihugu bose ari abo muri icyo gihugu ariko bikunze kubaho ubundi abantu barwana igihugu iyo ari abashaka kugifata abanyamahanga noneho abo mu gihugu abanyiracyo bakakirwanira ofinishi ntabwo bisanzwe biba bituruka mu mateka ibi ngibi birasaba yuko tumenya igihugu tudefinisa igihugu icyo ari cyo urabyumva mbere yuko tureba impamvu abahutu n'abatutsi barwanira igihugu noneho mu kiganiro kizataha tukazareba aho bizaga uko bizagenda reka ntange urugero rugezweho ubu ngubu rutari u Rwanda kugira ngo nyuma ngaruke ku Rwanda urugero rwose rwatuma twumva ibi turimo igihugu cya Israel ngira ngo muzi ko ubu hari intambara muri Israel asanzwe hari tuzi ko basanzwe barwana na Hamasi la bande de Gaza n'abapalestiniye pa ariko ubu ngubu hari ikintu gishyashya kirimo kidakunze kuba cyane bukiri kuba cyabaye aricyo cyaprovotse intambara nyirabayaza byatangiriye muri Israel ubwaho hari intambara hagati y'abarabu b'abanyayisirayeli n'abayahudi b'abanyayisirayeli kuko abantu wenda bashobora kuba batabizi Israel ni eta juif ni igihugu cy'abayahudi niko institutionnellement niko cyitwa n'est-ce pas ni Jewish state yen eta juif ushobora kubyumva utyo bagakeka ko habamo abayahudi gusa akuna muri Israel habamo n'abandi bantu batari abayahudi bayandi madini ariko cyane cyane habamo abarabu b'abamusirimu benshi cyane hagati ya 20 na 25 ku ijana urumva ko still gross minority abantu benshi cyane ariko ikitwa eta juifu muri Israel impamvu barimo barwana ni ukubera yuko hashize nk'imyaka ibiri niho byatangiriye biza bitutumba hagira amategeko aha uburenganzira abayahudi buruta ubw'abarabu kandi bose ari abenegihugu b'abayisraheli urabyumva noneho rero muri iyi minsi ubwo ndaza kubigaruka muri iyi minsi rero bararwana batajya barwana hagati yabo mu mijyi ya Israel intambara gere sivile noneho rero urumva ibidama bihita bideborda kuko nyine iruhande hari abapalestiniya muri Gaza nyine biradeborda kwa nka birya by'u Rwanda uzi ko kenshi abahutu n'abatutsi mu Rwanda barwanye n'abahutu n'abatutsi mu Burundi bararwana cyangwa reverse kwa kubera iriya transfrontalite y'amoko bagira mu bihugu bituranye biriya rero murimo kubona ntabwo byaturutse isaha nongera mpite nyigaruka ariko rero nagira ngo indefinise nyine ndayigarukaho nongera ngo ariko by'u Rwanda igihugu ni iki kuko tuva ni bano bantu barwanira igihugu buriya biriya umubona nyine ibihugu kuri iyi si hari ibihugu bigeze nko ku 192 n'umunani cyangwa 200 gutyo ibihugu byemewe mbese na Nations Unies biba kuri iyi si kwa buriya biriya bihugu mubona ntabwo byahuzeho
voilà quoi, tout va bizouer. Et bien, il y a bien la chise, bien dit le chinois. Donc, il y a un mouching. C'est un projet. Il y a un mouching. Quand il y a un bon arbre, il y a le chinois. Il y a un bon arbre. Kandi abantu babaga batuye aho ngaho kuri ubwo butaka bugize frontières z'ibyo bihugu ntabwo nécessairement ari bo bashinze icyo gihugu. Koko igihugu ntabwo ari ubutaka gusa, igihugu kigizwe n'ibice bitatu kugira ngo nyine uvuge ngo hari igihugu. Donc, umushinga w'igihugu iyo ujya kugikora, ukora umushinga w'igihugu, ugomba kuzuza ibintu bitatu. Yaba Vatikini igihugu, n'utangiye gusaba ko cyemerwa, etc. Ugomba kuba ufite un peuple. Ufite un peuple, donc ushakira igihugu. Nabyumva, hakaba abantu des minorités agissantes. Bagize iyo peuple bagafata icyemezo bati tugiye gushaka igihugu cya peuple yacu, gushinga igihugu. Le peuple donc ni imwe muri za elema zigomba kuba iriho. Iyo peuple yo murumva nyine igomba kuba ari un peuple, c'est niki? Un peuple ni ukuvuga groupe y'abantu bafite ibyo bahuriyeho, bafite umuco umwe, bafite amateka amwe, bafite imigiririzo, bafite wenda ni bashobora no kuba bafite idini rimwe, si na ngombwa, ariko donc bafite ikintu bahuriyeho gituma bumva ari un peuple, bari une communauté, une communauté. Bakaba bati turashaka gushinga igihugu, noneho bagashaka ubutaka bagishingaho. Donc ubutaka ni elema ya kabiri. Ati ahangaha niho tuzashinga igihugu, bahariye bakavuga bati aha haratubereye, hadukwiriye, twahaba ubuno butaka tukabasha kwiorganiza tukabaho neza. Ubutaka cyangwa niyo bwa budahagije, ariko bakaba tubu nibwo tubonye dukurikije ingufu dufite moye ubushobozi dufite, ubu nibwo tubonye, reka dukora igihugu hano ni nyuma biza tuzaba tureba. Ubutaka bakabugota, bashobora kubugota busanzwe buri aho nta muntu buriho, kimwe n'uko bashobora kubugota busanzwe buriho abantu, icyo gihugu bisaba, murumva icyo bisaba. Dore ko sinjye kubashushanyiriza kwa d'accord mbo. Noneho iyo ni elema ya kabiri y'ubutaka. Iya gatatu ni sisiteme. Urabyumva, aba bantu ya peuple yabonye ubutaka igomba kwiorganiza igashyiraho sisiteme ituma babaho neza kuri ubwo butaka, babana neza. Ni ukuvuga ni ugushyiraho sisiteme ekonomike ituma beexploita bwa butaka, hakavamo umutungo ushobora kubatunga ukabahaza. Umva, bagashyiraho un système judiciaire ituma bazajya bashwana bagaciri, hakaba uburyo baca imanza, uburyo bakemura ibibazo, etc. système judiciaire. Bagashyiraho ingabo zo guproteja bwa butaka no guproteja umutungo no guproteja abantu n'ibintu bya abantu. Bagashyiraho ndetse na polisi za service de sécurité zo
voilà quoi sur Mutekano. Parce que c'est une institution. Parce que si là haut, nous nous jouons à ça, on a nam ni bien dit beaucoup biri ha, faut ni biri couler. Donc un système diplomatique, tout ça. Que dire au fait de dire qu'à dire qu'il faut. La vie on va. Gushinga igihugu rero biguha une légitimité kuri icyo gihugu kuba ari we wagishinze nuko mbese washinga kampani yawe ushinze kampani yawe biguha légitimité nyine kuko uri ari we wayishinze kwa nyuma yaho ushobora kwangaje abakozi bakaza etsetera wenda nabo bakagira une certaine légitimité yuko bafite za kontra ariko ubundi nawe ufite légitimité nk'umufondateri wa NUSA mbo iyo ushinze igihugu ukahasanga abantu biterwa n'uburyo ugishinze niba ugishinze hari abantu ariko ntibe konfirituweri mukabyumvikanaho nabo cyangwa ndetse abari aho aribo bagishinze kuko abantu bashobora kuba bari aho batari barashinze igihugu batabona nesesite ariko bakagishinga icyo gihe saba ariko tuvuge ko muje muturutse hanze mugashinga igihugu ba bantu niba par exemple niyo mwarwana nabo mukakibashingira hejuru mukabatsinda mukarwana ibyo byose doko ubagenera urubakwiriye mbese ubakanira urwo wumva ko rubakwiye wowe washinze igihugu hari igihe ushobora kubona uti iyi gurupe y'abantu bari aha ukareba uburyo babaye ku buryo bameze ukumva nabo wabaha legitimite mu gihugu cyawe légitimité du sol, légitimité y'ubwenegihugu bakesha yuko ari abasangwa butaka ari abene butaka ubonye biba bimerite icyo gihe ukabareka bakaguma bakaba emancipé mbese mugapartaja ibyiza by'igihugu ariko icyo gihe nyine biterwa n'uko usanze bahagaze ukumva ubakeneye niba par exemple ari une communauté isanzwe iri forte ifite ingufu nubwo bwose mwabatsinze militaire maniki byose ariko basanzwe bafite izindi ngufu bafite umuco ukomeye igihugu cyakenera bafite abanyabwenge bafite ibiki bafite ibintu bashobora nyine kuzana ku meza no kubaka igihugu kumva ari abantu mbese babimerite ahabineigihe ushobora kubona ntacyo bamerita ukabagenera yuko baba abaturage bo mu rwego rwa kabiri bita citoyen de seconde zone urabyumva mbese ubwenegihugu bwabo bukaba buciriritse ushobora no gusanga ari abantu wumva bitewe n'icyo wumva kubabona ukurikije referanse zawe ubona abantu ureba ukabona atari n'abantu mbese noneho icyo gihe wenda ukavuga uti ngiye kubagira abacakara byose birashoboka ko abacakara nta nubwo ari sitoye de seconde zone bari sitoye nta nubwo ari abasitoye en fait abacakara ni hagati y'umuntu n'igisimba n'indogobe kwakoresha dusa bacakara izo ni za sitati zo ushobora guha abantu washingiyeho igihugu ngaruka kuri Israel par exemple kuko ni exemple nziza ituma tuza kumva iby'u Rwanda Israel muzi ko Israel yashinzwe muri 1948 niho badekaraye leta juif ya Israel
ariko byari byaratangiye buhoro buhoro guhera muri za 18e siècle arise ariba abayahudi bo ku isi hose barafashe icyemezo cy'uko bazashinga igihugu bari bafite peuple juif iri hirya no hino ku isi ariko ifite statut ko ari un peuple juif ifite ikihuriyeho amateka yayo nuva ibyo mubizi religion etc bazafata icyemezo ko bazashinga leta bazashinga igihugu hariya hitwa muri Palestine hariya Israel iri kwa muzi ko bari bara bamvisaje n'ahari bari bamvisaje kubikora muri ahangaha hari Argentine ubu ngubu hariya muri Amerika Latine bari bamvisaje kubikora hari Uganda etc noneho baza gukora inama kongere badesida ko bazashinga igihugu cyabo ku butaka buri hariya buriya mubona hariya kwa urabyumva noneho bakora strategi y'ukuntu bazahiinstala ibyo ntabwo mbitinzeho n'ibirebire buhoro buhoro barabikora ariko wenda mushaka nagiye ubibaza ikibazo nzabigarukaho kugeza ubwo bashinze eta juif d'israël hariya barabideklara icyo bakoze rero nabo bamaze gushinga eta juif hari donko aho hantu bahaza hari abanyapalestina abarabu babakaniye bakwiriye bamwe barabaviduye barabirukanye kuko babonaga batari benshi cyane batatuma bahumbona ubuhumekero barabagabanya barabirukana mu bintu by'intambara nyine barabafurapa mu ntambara bakora intambara nabo barabirukana ku bwinshi cyane bajya mu bihugu Siriya Jordani Egypte ibihugu bituye na Liban etc noneho basigaranamo bakeya aribo bariya mubona hariya bageze hagati ya 20 na 25 ku ijana ko bumvaga abo ngabo aribo bakeneye bashobora kubana nabo abo rero basigaranye hariya bagenda bakwiriye nk'uko mwabyumvise hashize imyaka ibiri bashyizeho ngo amategeko ntabwo nayasomye ariko nyine bivuze ko ngo ari amategeko aho uburenganzira ariko ugashobora kuba atarayambere bivugwa ko yuko donko ubwo kuko bayise eta juif kandi hari abandi ba israeliye b'abarabu babona abantu do seconde zone n'abaturage bo mu cyiciro cya kabiri babakaniye bakwiye ni ukuvuga ngo babagendeye uko babyumva kwa buriya rero biriya mubona hariya ntabwo barwanira ubutegetsi bariya bararwanira igihugu bari muri za Israel na Nuza barwanira igihugu murabyumva mu Rwanda rero nawe ni uko byagenze buriya ibi byose twajemo bikaza kuvamo z'amasakire n'iki byaturutse uburyo u Rwanda rwashinzwe u Rwanda rushingwa rwashinzwe n'abariya na groupe y'abantu yari un peuple bien constitué y'abantu b'abanyiginya n'abega gutyo andi mazu yandi abashamikiyeho yandi baje baturuka hariya muri za Nkole no muri Karagwe donc bari déjà un peuple urabyumva b'abatutsi un peuple tutsi kwa noneho donc yari indi communauté noneho bagera hariya baje bagenda bageze hariya Gasabo ariho ni kiyaga n'ikibisoro aha niho dushinga u Rwanda tugiye kwashinga igihugu tukite Rwanda
baduvuhera ka kantu kitwaga gasabo nyine mu kuhanganaga noneho baravuga bati uru ni u Rwanda bati ntiyaduhagije ariko ibindi tuzaba tubireba ariko deja baba bashinze u Rwanda hari gasa bashinze u Rwanda agomba kuba hari sibizosho ko hari abahutu bahatuye abyumva ariko bahashinga u Rwanda bashinze bashyiraho n'ubwami n'iki bashinga igihugu cy'abatutsi urabyumva bashinga igihugu cy'abatutsi ushaka uti igihugu cy'abatutsi gute donc ubwo barwanyije aho ngaho igasaba ubwo setenoma barwanije abahutu bari bahari bagaruza umuheto n'est-ce pas noneho bashinga igihugu cy'abatutsi ushobora kuvuga uti bashinga igihugu cy'abatutsi gute uti kandi ari nyabutatu nyarwanda utu no biriya by'inyabutatu byatangiye kuvugwa ku ngoma ya rwa ya nono ya ya Rudahigwa cyangwa Musinga gutyo mbese abazungu cyagiye abazungu batangiye gukora presha bavuga bati hano hari akarengane abantu bahutu abatwa etsetera mbese abazungu batangiye kuko abazungu muziko bahagiye bageze ku rwabyarwo ku ngoma Rwabugiri bashyizeho baraje babona hari ubutegetsi bw'abatutsi kugeza kiriya gihe abazungu bataraza umwami muziko iyo yimaga kandi umwami niwe nyine wari le souverain niwe wari l'institution iyobora igihugu umwami iyo yimaga bamwitaga izina ry'ubwami bakamwita n'izina ry'ubututsi urabyumva ntabwo bamwita izina ry'ubwami ngo bamwite n'amazina yandi atatu iry'ubututsi n'iry'ubutwa n'iry'ubutu kandi umwami yagomba kuva mu bwoko bw'abatutsi niba baramwitaga izina ry'ubututsi nuko byaragaruka afirma ko ari igihugu cy'abatutsi ni igihugu cy'abatutsi noneho hakaba amahutu n'abatwa bagene bakanirwa urubakwiye abahutu bari abacakara ibyo rero kuva u Rwanda rushingwa niko byemeze noneho bagenda bagura u Rwanda bafata uduhugu tw'abahutu ntibatwemansipe ngo batwete babe abenegihugu ahubwo bakica abami babo bakazirika n'amabyabo kunoza ku ngoma kugira ngo berekane ko ibyo babivanyeho yuko babagaruje umuheto abo baturage b'abahutu abo bantu bose b'uwo mwami donc babambuye emancipation babagize abacakara arabyumva abatwa nabo bakabagira abashyushya rugamba abantu entertainers abantu bo amuseurs de galerie n'abashingwa ibintu gukora milice bakaba za milice zo kujya gukora ibikorwa byo hasi umwami ashaka nko kwica abantu cyangwa ibintu donc igihugu nuko cyashinzwe gishingwa ari igihugu cy'abatutsi urabyumva bimara imyaka magana
none abazungu baje batagiye kwankikina abatu ndoko adaje abazungu baje bahise bemeye ko igihugu cy'abatutsi baravuga ati barya monseigneur Classe bati ni igihugu cy'abatutsi abandi bagomba ko bacaka ndetse bahita bafasha abatutsi kuorganiza ubucakara bw'abahutu neza ngo badevelope n'igihugu ndetse ahantu hamwe na hamwe hari hakiri ubwami bw'abahutu abatutsi batarafata abazungu bakabafasha kujya kuhafata nako babaga baragerageje kubafata ariko hari resistance abazungu bakajya kubafasha kuyifata ibyo noneho bigeze ubwo abatutsi batangiye kugira ikibazo n'abazungu ibyo ndumva mubizi niho abazungu bazamuye kiriya kintu cyo kuvuga ngo hari abahutu barengana abatwaye etc noneho abatutsi na umwami ashaka kuba strategie gato ahita atangira kuvuga ati iki ni igihugu cyacu nyabutatu nyarwanda kugira ngo arekipere abahutu n'abatwa abazungu batamutanga kwa ariko ibyakurikiyeho murabizi ibyakurikiyeho rero nibyo byabaye nyirabayazana ngire vuba kugira ngo ndangirize aha ngaha muri igihe habaga nyine bya bindi byiswe revolution hutu muzi ko justement abazungu bavuze bati n'abahutu kwa abalideri bitwaga abahutu kuba bari abahutu cyangwa batari bo ndumva bya bindi by'ikinyoma nageze kuvuga ruguru byo n'ibindi abalideri biswe abahutu bavuze ko bashaka ntabwo bavuze ko bashaka ubutegetsi bati dushaka gusaranganya ibyiza by'igihugu n'abatutsi noneho bevoka icyo rero bashyiraga imbere legitimite y'ubutaka bavuga ati badusanze aha etc batugira abacakara iki kandi barazana na legitimite y'ubwinshi legitimite du nombre birya bya nyamwinshi nyaba bati ariko turashaka kamwe gusangira ubutegetsi n'ibyiza by'igihugu igisubizo rero batanze iki gisubizo nicyari fondateur nicyari gisubizo nicyo fondateur y'ibi byose tubamo abajyanama b'umwami urumva nyine umwami urumva yarabyemeraga abajyanama b'umwami yari nka leta y'umwami kwa banditsi barwa ofisiyeri bavuga bati aba bahutu ntabwo ari abenegihugu nkatwe igihugu ni icy'abatutsi aba ngaba twa ni abantu twagaruje umuheto batubera abagaragu etc ntabwo tubona ukuntu mushaka kubagira bene igihugu ese ngo tubagire legitimite nationale nk'iyacu tube twasangira nyine ubutegetsi kwa urabyumva bakumva ari akarengane kandi bya bindi navuze nyine ko legitimite yo gushinga igihugu kuko urabona igihugu gishingwa akenshi nyine ko gishingwa muri sacrifice souffrance kwitanga tusagwa amatambara doko ku buryo ugishinze aba ari umuntu wa sacrifice ibintu byinshi cyane niyo mpamvu bimuha legitimite barabyumva nka kuri israeli mubona kugira ngo bashinge etaje y'ifumuzi ukuntu byagenze aba rero bano batutsi nabo nuko bari baragiye bakora za konkete barwana bagira gute ndetse hariya kiriya gihugu kiri kuri ya frontiere uzi ko byarengaga bari bafite bararwanye kugera hirya muri za uganda muri za congo ku buryo n'ubu ngubu ngira ngo muzi ko abatutsi ubu ngubu bariya bari ku butegetsi bo hirya ya legitimite y'igihugu cy'u rwanda legitimite nationale ubu ngubu bareklama la legitimite regionale kandi bose bari barafashe kera ntabwo bazashyirwa batafashe urabyumva ibyo bibaha indi legitimite ko ni igihugu babishingiye urabyumva ibya leta rero banditse kirya gihe
yari kuplasa muri za negotiation ni nko kwa kundi ujya kunegosia noneho ugashyira ugatangira hano hejuru hashoboka kabisa uvuga uti tuzare duhere hejuru hashoboka ni tugira ibyo twamburwa ariko tuzere twahere hejuru baherereho hejuru bavuga ati iki gihugu ni cyacu hagari cyabaga point bar kibazo rero nuko nta mishyano yabaye donc bandi bari abasungu babo utabasti atande ati mbega kanyaro ati urumva ahita haba zijya ntambara ya ntambara agatambara gato ariko kamemo yari intambara ko hapfuyemo abantu noneho barahunga bare barahunga urabyumva barahunga bahunga rero bahunga bakiri kuri ya ntuza urabyumva kuko nta mishyano yabaye donc bahunze baki place la bare hariya bagaruka ariho baki place agaruka ariho baki place kibazo rero muri negotiation za Arusha c'est dommage ko batahereye hahandi ngo bapoze ikibazo bavuga bati ni intambara y'abahutu n'abatutsi hajemo nyine kuyimanganya Arusha kwa ngo reka ngo abatutsi bahe ngo batajya bavuga bati tuvuga ikibazo cy'abahutu n'abatutsi ngo abahe batutsi ngo abahe abahutu ngo twemeze kuki se ngo ni ibiki ngo twe ntabwo turabigo ntabwo ari iby'abatutsi ngo twebe ngo c'est le président qui s'est montré toujours. Ariko iyo hataza ikinyoma baka place bakagaruka bazanye baka negosia bahereye ahandi noneho bakamishyikirana urabyumva bakamishyikirana ariko bavuga ati voilà twebwe ni intambara y'abahutu n'abatutsi twe turi abatutsi kandi voilà muri 59 dore iyo yageze urumva rero bo igihe bari hari yari impunzi igihe cyose babonaga iriya myaka 30 yiswe ngo ni leta y'abahutu iyo tuzabigarukaho bo bayifataga nka nakba nakba ni bita abapalestiniya bita la catastrophe kuko abapalestiniya bo kuri abayahudi babashashe babahize mu gihugu cy'abakabirukana ba nibyo bise la déclaration de l'état d'Israël c'est nakba donc on aka amaro rero yajya uko abahutu bafashe ubutegetsi muri 59 byagumye gufatwa nk'amarorerwa dore nka la catastrophe ibintu amarorerwa yagwiriye u Rwanda urabyumva ku buryo rero aho tuzabigarukaho ubutaha ntabwo abantu bagomba kuguma gutekereza bavuga ngo dushake solution y'ukuntu ngo twagabane ubutegetsi ariko atari cyo kibazo cyipoza ikibazo cyipoza ni ukureba ukuntu bakumvikana kuri legitimite nationale urabyumva ni bande bafite legitimite ku gihugu ni bande batayifite ese legitimite abahutu bagomba kwikesha iki abatutsi bagomba kwikesha iki noneho bakabyumvikana bakabishyira ku meza icyo buri wese azana kimuhesha legitimite kandi koko bire argumente noneho hakaba n'abahuza nyine icyo gihe rero kugira ngo bizakunde evidama kuko muri za negotiation ntabwo ari ibintu by'ivanjiri bivuga ngo reka tuba abana beza bano tubahe iki reka tuba abana beza bano tubagire gute muri negotiation c'est le rapport de force icyo gihe niho nyine ikizava mu mishyikirano
kizajya toujours kizaterwa na rapport de force ya za komino twari rapport de force no kuvuga ngo kumunzane uyafite iki uko uyu nguyu na bafite iki mese bihagaze bite c'est le rapport de force. Izi negosiasyo ntabwo zazama ko mbona abantu bihuta cyane bari presse ngo nanjye mishyiramo tuba twiri turi nizo sonde negosiasyo zigomba gufata igihe zimara ariko nibura ikizavamo icyo kizamara abanyarwanda ko bafasha kubaka eta nation ubutaha rero si vuvure icyo tuzakora tuzareba les différents rapports de force, c'est en présence. Nous courons à négocier. Nous avons réflexion. Murakabaho rero nawe utaha.